Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibintu 20 wakabaye kuba utekereza ubu none ahangaha niba ushaka ko ubuzima bwawe buhinduka. Tutaratangira n'ikintu cya mbere, manzu urebe neza niba warakanze subscribe, ukanda like na comment kugira ngo tujye tubana buri munsi hano kuri iyi YouTube channel yacu. Twagiye, tugiye gutangira n'ikintu cya mbere kugeza ku bintu 20, ku buryo mu bintu ni ibintu nyine ubu 20 ushobora kwitaho kugira ngo ubuzima bwawe bubashe kuba bwahinduka. Ikintu cya mbere: ntacyo nageraho igihe cyose naretse kugerageza. Inshuro zose utsinzwe uba wegereye intsinzi. Ikintu cya gatatu: nta muntu ushobora kuguha amahirwe, ahubwo amahirwe urayihangira. Amahirwe si igitangaza, ahubwo amahirwe ni ibyo ukora. Amahirwe aturuka mu byo ukora. Ikintu cya kane: Imana itaha mu mutima uharanira gukora neza, si uvuga gusa. Ibyo ukora nibyo bigaragaza ukwizera kwawe. Ikintu cya gatanu: ibikomere byawe ni isomo, si iherezo. Ukoreshe ibyo wanyuzemo nk'ubutunzi bwo gukura. Fata ibintu wanyuzemo ubikoreshe nk'ubutunzi buzakuzamura, buzakubaka, ntibikagutsikamize ngo bigume. Ubugingo bufite umunezero butangirana no kumenya agaciro kawe. Ikintu cya 10: nta muntu n'umwe ushobora kugutwara amahoro, ahubwo ni wowe ubwawe uyiyaka. 11: kora buri munsi nk'aho ari wo wa nyuma, witegure nk'aho uzabaho imyaka 100. Ikintu cya 12: ubutinyutsi si ukutagira ubwoba, ni ugukura nubwo ufite ubwoba. Ikintu cya 13: uko witekerezaho niko ubaho. Hindura ibitekerezo, ubuzima uhinduke. Ikintu cya 14: ntukegeranye urugendo rwawe n'urw'abandi. Buri muntu afite inzira ye. Ikintu cya 15: kwihangana si ugutekereza gusa, ni ukwitwara neza mu gihe utegereje amahirwe. Amahirwe y'ejo atangirana n'ibyemezo bya none. 17: ntugakore kugira ngo bakubone, kora kugira ngo ubone impinduka. 18: ibyo utekereza buri munsi nibyo bigena, nibyo bihuza mu mutima wawe, bikagena ubuzima bwawe uko bugenda ejo hazaza. Gira umutima utekereza byiza kandi useke nubwo ntacyo ufite. Cya 20: ntugahindurwe n'ibibi by'abantu, ahubwo ba urugendo rwiza rutazima. Mwibutse ko ikiganiro ni Iga Time, naho njye ni Olivier nk'ibisanzwe. Ndagushimiye wowe wankurikiye, urakoze, naho ikiganiro cy'ubutaha.